umuntu akunda undi ariko bikagera igihe umuntu akagenda ariko nta mpamvu ifatika cyangwa byakubayeho no ntabwo byambayeho aruzi byabayeho yeah ni nawe ma inspiration yagenze gute yeah yakundanye n'umuntu baratandukana ariko batandukana mu bintu bidafututse wite MSA niwo muji wanje ngo byarabakigingire kangiye banyita Mailo sindi byishimo gusanturanye nawe mu misozo asanzwe mishyamba hafo niyo nturo yiwe ni hamwe rukara yashinze amanene agatera umuzungu njana ngo eh turakomeza Mailo ni muntu kitangira wibwira abadukurikiye muri aka kanya Mailo background ye ni yihe Mailo atangiye umuziki ryari Mailo akora iki muri iyi minsi kwahuze yes Mailo no muhungu w'umuraperi watangiye umuziki ngira ngo mu myaka 8 ishize nuko natangiye muri 2011 na nisangikora ndacyakora umuziki tu yeah kugeza uyu munsi muhugiye mu bicy'abahanzi bamusanze yeah twebwe duhugiye mu muziki ariko hari bamwe mu bajyaga badufasha wenda bagize izindi nshingano iyo generation ivuye ibintu bisa nk'ibihindutse ariko dufite icyizere ko vuba habirakemuka tu twibutse Musanze ya mbere mu muziki muri industry ikora na Musanze uyu munsi mu muziki bo nago navuga ko yasubiye inyuma cyane ariko wenda hari intera yagicamo gato yo abantu bagasanga bibagiwe ibintu ko bihaba ariko abahanzi baracyari kandi ntekereza ko nibyabaga mbere n'ubu babikora ko mbere aho bitandukaniye mbere harimo umuziki mwinshi ariko nanone warimo akajagari ubona abahanzi bose basa nkaho bari kuri level imwe bangana ubona abantu babishudukiyemo ari benshi ariko byibura ubu harimo bake b'ingenzi so nicyo bitandukaniye ni ukuvuga ngo abo bake b'ingenzi igisigaye ni umurongo gufata umurongo wo gukora ibintu noneho tukabikura ku rwego rumwe tubijyana mu rundi ariko ku buryo buri standard biri ku rwego ruhagije rw'uko twazamuri umujyi wacu n'ibihangano bizima bifatika wajuvuga ko abafasha mu muziki batakibafasha twabishyira kuri bande basubije umuziki wa Musanze inyuma nago mvuga ko batakidufasha ahubwo ntekereza ko wenda bashaka kuba baratekereza ikindi kintu cy'ingenzi gishobora gusupporting ibyo twari tugezeho bikaba ari bya bintu bifatika ngira ngo hari twagize amahirwe twunguka radio yitwa Energy Radio ni radio yaje izanywe n'umuntu watangije ibintu bya music hano uwo muntu nini ni Patrick Uwineza so ntekereza ko rero kuba iyo radio yaraje ntago biragira ku rwego twifuza ko twatangira kugira ariko ntekereza ko nawe niba arangije kwishiraho afite uburyo ashobora kugaruka mu muziki noneho tukaza bifite umurongo muzima nawe afite icyo yadufasha gifatika ya nabanje gutekereza kwitekerezaho ndeba ikintu nshaka nicyo nshaka kugeraho nibyo byanindije nsa nk'uhuze gatoya ko nagomba kubanza kumakinga shuraka indirimbo nabahaye abantu bazizi bazikunda hari igihe uba udakora indirimbo ariko nanone gukora sensibilizasiyo y'ibihangano byawe bigeza ku bantu benshi no kuvuga ngo indirimbo yawe ikinnye kuri radiyo ntabwo bihagije ushobora kuba bayikinnye ariko wajya mu giturage ahantu runaka ugasanga indirimbo yawe ntabwo bigeze bayimenya so icyo rero nakoze nagerageje kwegera abantu muri iyi myaka ishize ngerageza kwegera abantu baba bo mu cyaro abo mu mujyi hano ubu noneho namaze kubona ko bishoboka ko nakora kandi abantu bahari ubu gahunda ni imwe noneho ni ugukora mu buryo buri serious bakomeze kuvuga yuko impamvu abaraperi umuziki wabo udatera imbere baba bahugiye mu kunywa ibiyobyabwenge gushaka ibintu tubateza imbere kujya mu bintu by'ibishuko tu biri negative mero ibyo nabivuga iki nk'umuraperi bo ntago ngira ngo wenda byagikoresha ikiyobyabwenge hari icyo gajyana kwe oya n'inzoga ntago nzinywa gusa icyo nabivugaho birashoboka ko ari abahanzi bagiye wenda bigaragara ko babikoresha ntibikunde babikoresha nyine bigasa nk'ibisubiza inyuma kariyeri ariko ngira ngo wenda bashobora kuba barazitiriye abandi bo hasi bikaza byitirirwa twebwe ariko generation zirahinduka niba hari ababikoresheje hari n'ababikoresha ariko hari n'abatabikoresha ntibikaba by'umuntu umwe ngo byitirirwe bose so twebwe rero ngira ngo icyo twareba muri rusange ni umuziki umuntu ufite ibintu bizima uri serious mu kazi mukamufasha icyo nicyo kizateza umuziki nyarwanda imbere naho tugiye tugenda wenda twite kuri uyu yabikoresheje bikitirirwa Mailo ko ari umuraperi bikitirirwa runaka
ngira ngo nibyo muri rusange bitwicira so hari ababikoresha bafite uruhande rwabo bari ariko hari n'abatabikoresha kandi bakora ibintu bizima so ya ikingenzi nuko mwadufasha twebwe twebwe ubundi muziki nyarwanda ugatera imbere muri rusange ndirimba cyase mera afite ni ihe muri iminsi ari gukora akazi amureka agende ndayisohora ejo mu gitondo kwa gatanu ngira ngo sa munane nibwo izabo fresh kuri YouTube YouTube channel yanjye n'ahandi hose bazagenda babibona ku ma radios n'ama TV ya mureka agende warushatse kuvuga ikintu ubutumwa bukomeyemo birambuye ya ni story muri rusange tugira ama stories atandukanye duhura na byinshi bitandukanye so ni umuntu ubwira undi ni story y'urukundo kwa umuntu akunda undi ariko bikagera igihe umuntu akagenda ariko nta mpamvu ifatika cyangwa byakubayeho no ntabwo byambayeho aruzi byabayeho ya ni nawe ma inspiration yagenze gute yakundanye n'umuntu baratandukana ariko batandukana mu bintu bidafututse mene ni birebire ariko bagizanye urukundo yego nyuma rurarangira ariko noneho mbamumuriza abantu niba umuntu agiye so nibi bintambara mureka agende niba koko afite urukundo nyarwo rw'ukuri ntabwo bizamubuza kugaruka azagaruka ashaka kuza yarabaye undi muntu se utari ubundi muntu utandukanye ariko byanze bikunze aragaruka ahubwo njye mpamubwira ni wowe sengera inzira azagaruka uko yagiye nawe kugaruka akazaza ni verses yo mu ndirimbo yitwa nturanye nabo ivuga ngo ngo intekerezo ziravuga ku maso twijijisha mbifatanya no gusenga bwa kimana ikampa umugisha bambona ngenda gusamba ndimo nkoresha umutwe ndimo mpigira iwanjye ntawe nzahigira mukwe nturanye nabo mu mutima mu bikorwa duhuriramo ye no guhatana muhungu kunje ipantaro niba utari umutaramu ntiwahabona icyicaro ntuzacike intege nubona abakwanze ntuzabe nk'abo ibintu nk'ibyo bigiye binyuranye dukunde umuziki wacu abahanzi b'i Musanze bagerageze biyubahe kandi bakora ibintu ikindi tugerageze abantu bafite amafaranga cyangwa bakomeye bagerageze batwumve bumve ko bishoboka badufashe badu supporting ntabwo twabyishoboza turi twenyine dukeneye team rero ikeneye amafaranga ikeneye ibiki byose bagerageze badufashe twiyumvemo ibintu byacu nitubikunda bizatera imbere ariko mu gihe tutabikunda tutabihaye n'agaciro ntabwo abantu bazabikunda ntabwo bizabona uburyo bwo kugera ku bantu benshi ya murakoze cyane murakoze namwe